impanuka ziterwa na motari. Abadukurikiye mushobora kohereza ubutumwa bugufi bwa WhatsApp kuri 0783 11 93 36. Iyo ni nimero mwahamagaraho hano mu kiganiro live, mukagira icyo mubaza hanyuma mugasubizwa. Hari impamvu nyinshi zivugwa zituma habaho impanuka mu muhanda. Hari abantu twaganiriye mu minsi ishize, munyemerere tubumve, bavuga ko hari abamotari bagendera ahantu hatemewe, abamotari babasanga mu nzira zabo bagenewe bakaba bateza impanuka. Kandi koko hari abamotari tukibona bagendera mu nzira zitemewe. Reka twumve aba baturage, tugaruke tubaza abamotari impamvu hari bagenzi babo bagifite imyitwarire, tunarebe n'ingaruka zirimo, tunumve n'icyo SGF itubwira. Kuko abamotari ahanini abenshi bajya mu muhanda banasinze, bajya mu muhanda basinze, ugasanga kuba yagendaga kubahirizaho amategeko n'amabwiriza mu muhanda biramugora kuri we. Bavuga ko badepasiriza ahantu bahatemewe, bikaba bahura n'umunyamaguru cyangwa umunyegare, bikaba byateza ikibazo cyane rwose. Ibyo ni ibintu bikunze kuba mu bantu kwa nayo inzira, hashobora nko mu kwezi hashobora kubamo nk'impanuka zitarenze nako zitari munsi y'eshatu mu kwezi kumwe. Hari iz'abamotari. Ejo hari umumotari wakubitiye umuntu hano ruguru aha ngaha, aramugwa ngo umunyegare. Bavugaga yuko no kubaho biri mu mahirwe makeya. Urumva n'impanuka ari habaye, hari n'indi yari yabaye ubushize. Urumva ko dukunze guhura n'izo mbogamizi nyine. Hari ikikwiriye gukorwa rero kugira ngo izo mpanuka, nuko kubereza ibyangombwa impanuka zigabanyuke, nabo bahiriza ibirango biyongere. Leta namwe na leta nazo zigomba kubigiramo uruhare mu gukumira ibyo bitera izo rwose. Icyo kintu nicyo, ahubwo tugize n'amahirwe kuba mwuje, wenda mwadukorera ubuvugizi. Abamotari bagenda nabi mu muhanda, noneho bakitwaza twebwe yuko abanyamagare nta mategeko y'umuhanda tuba tuzi, ugasanga arakubangamiye, ugasanga niba akambuka mu buryo atabanje kureba, kubera ko aba yumva ko wowe nta kintu uzi ku muhanda. Nibyo ngibyo rwose, abamotari bagenda nabi rwose, mwadukorera n'ubuvugizi rwose, abamotari bagenda nabi cyane mu muhanda. Byateza impanuka? Byateza impanuka cyane. For example, nk'umuntu nyine urabona nturutse nka hariya kuraza mu manuka, motari nk'uyu nguyu uca hano adepasa mu muhanda atabanje kureba agahita adepasa, twahita duhura directement. Byateza impanuka cyane ahubwo, kuko mu kudepasa umuhanda kwabo ntabwo bajya bagira logique yo kubanza batekereze barebe ngo tugiye kwambuka gute, umuntu uri he haruguru utari mbega na gushyira muri logique babanza gukora. Kandi barabikora cyane, barabikora cyane rwose. No muri ambuti yaje ukabona araje ahise agahibona agahise yinjira mu bantu atabanje kureba atageze gute. Abamotari bagenda nabi mu muhanda cyane. Hanyuma mudusaba kuvuga ko byakorwa iki twebwe, kwasaba nk'inzego zishinzwe umutekano wo mu muhanda ko bakaza rwose bakaturibaka, wenda bikaba byaba ari n'ibihano, wenda bashyiraho birenze bikarishye, wenda nibyo bashyiragaho. Kuko abamotari rwose si ukukubeshya, abamotari si njyewe n'uwa mbere wivuze si uwa kabiri, abamotari bagira amakosa menshi cyane. Inzego z'umutekano traffic yakaza umurego, niba ari n'ibihano bakongera bakabyongera, kuko baratubangamira cyane. Kuko rwose uziye igihe, kuko iki kibazo maze iminsi ngifite, batukaza ibihano cyangwa se mu kimwe bakajya ahantu bakabigisha, bakajyanwa ahantu bakabigisha. Kuko buri gihe iyo ndi mu muhanda ngemba numva iyo Imana inyuye amahoro, mba numva rwose ikoze, kuko buri gihe ngenda mpura nabo. Biraziteza kuko bibaho kenshi, iyo byumva nibaje wenda ashatse kwanga aho yakwinjira mu muhanda atubashye ngo ubanze utambuka, kandi ugomba kwinjira mu muhanda wategeze ugahita naza akakwinjirana muragongana, usanga nyine urahakomerekeye cyangwa wangayikiye, kandi akazi kariko kagutunze usanga uramugaye, wenda ntubashe no kuba wakongera kugakora kandi ko kari kagutunze. Abamotari akwiye kwitwara neza, n'abashoferi ntabwo ari abamotari gusa, n'umushoferi nawe nabo aba ari uko, kuko nk'uwo nimugoroba hari uwangonze angonga bitewe n'iki, arimo kundepasa ahura n'indi modoka imbere nk'aho noneho yakanze ku modoka arayihunga, ayihunze ankubita urubavu ndenga umuhanda ariko ari bubiteto,
bagasanga rero nyine bagenda dusuzugwa mpande bitewe niko n'amagana uko dutwaye igare bakabatwaye imodoka cyangwa bakabatwaye moto bitewe n'uko gusumbya nyine ubushobozi ku kinyabiziga genderaho ugasanga ukozima gukoresheje impanuka nta kosa urimo ubwo ariko babiteye yanze ko kubaha nyine ngo mwubahane mu muhanda ni bitekerezo by'abaturage twaganiriye bavuga ko abamotari bagifite amakosa menshi seti ndetse na Laurent murabivugaho iki ndahera kuri Laurent unyigereye hafi biragaragara ko abamotari hakiri abantu bakibabona ukundi biragaragara ko hakiri abamotari bagikora amakosa menshi mu muhanda ayo makosa namwe murayabona hari igihe uri mu muhanda ukaba wabona nk'umotari akoze nk'ikintu kitemewe rwose bibaho cyane turabibona n'ibyo bari abagenzi bacu baba mu muhanda bakoresha umuhanda nk'uko tubukoresha bavuze ntago nta birenze bavuze rwose nibyo tugenda nabi ariko nanone wajya kureba ugasanga biraturuka kuri ba bagenzi bacu baza mu mwuga wacu nta byangombwa bafite bagenda n'igihunga kubera igihunga bafite rero ntatekereza kugenda hemewe wabashaka kugira ngo asiganwe atanguranwe niba hari nahagiye abashe kugera wenda nta mupolisi mubashije kumutangira ngo amubaze ibyangombwa ubwo rero ugasanga impamvu zose ziraturuka kuba bazamo nta byangombwa bafite kuko nkanjye niba afite ibyangombwa nishyura assurance ku gihe nzi ko ngomba kwitwara neza kuko nzi ko akazi kari bugende neza kubera ko nta gihunga afite ndagenda nitunze ningera no muri iyo mbutiyaje nitonde kubera ko aho mbonera umwanya ndatambuka ngiye ngere y'amahoro ku buryo niyo ngiye nca no ku mupolisi akabona ko nta gihunga afite hari n'igihe duhagarika bakanatuganiriza icyo kibazo tubaza uti ariko bagenzi banyu kuki bagenda nabi mwe mubibona mute tukamubwira ko nyine ubwo ari uko bimeze kubera iki kugenda nabi bituruka ku mpamvu z'umuntu ku giti cye biteye rimwe na rimwe ko nta byangombwa bafite ariko rwose ibyo bari abavandimwe bavuze byo ni ukuri abamotari bagenda nabi gusa harimo ingamba zikomeye polisi yagiye ikora no kutwigisha kuri abaraza bakaduhagarika ku mirongo bakatuganiriza uwumva kumva utumvise nyine nanone amahugurwa aracyakomeje seti hari ho byaba bihuriye kuba hari abamotari bakikora akazi kabo mu buryo bw'ubwihebe cyangwa bwa kimafia bagakora amakosa menshi bikaba ari byo byabakumira kugera kuri rya terambere twavuze hari abavuga ngo no kwigurira ipantaro biri kubagora abo bantu bahari kubera ko urumva niba umumotari uyu munsi wa none ajya mu kazi afite bya bindi bita ibyuma nta kintu azatahana mu rugo nubwo hari ibintu byinshi twebwe twagiye badufashije byatugiriye umumaro nko gukuraho amakoperative kuko hari amafaranga twatakazaga muri kiriya gihe cyari amakoperative buri kwezi twatangaga amafaranga 5,000 tugatanga umugabane uyu munsi rero amakoperative dufite amafaranga yose uko twayakoreye turayatanga icyo dusabwa nacyo wenda nabwira abagenzi banjye kwirinda kujya mu muhanda banyweye niba rwose kunywa ntabwo nabibabuza ariko yakagombye kugira icyo afata ageze mu rugo kugira ngo adashyira ubuzima bwe mu kaga ugasanga umuryango w'ubigendeyemo niyo mpamvu rero hakabaye gukomeza kwigishwa cyane kugira ngo ibyo bintu birangire burundu hari umuntu uri ku murongo wa telefone ndumva avuyeho mu kanya turaje tumwakire gusa ibi byo kunyura ahantu gukata ahantu hatemewe hari igihe ubona nk'urugero ya mihanda ifite ibisate bibiri bigenda n'ibigaruka mugenda musifure hakurya y'umuhanda naho gukatira ahari akaza akanyegera ahantu hagati akahanyura mu buryo butemewe ibyo si ibintu bishobora gutuma za kontrevasiyo ziyongera n'aya mafaranga yagacyuye ku murongo wa telefone ndumva hari umuntu uriho radio disinativite muratwumva yego turakumva amazina yawe ni ayahe yego wiriwe neza yego turakumva neza yego Manase turakumva ewe ngo nemera abo abo bantu b'abamotari bagenzi banjye bicayeho yego kimwe nuko ntanemeranya n'abo bagenzi baje kuko abo ubwabo muzabacike Manase ubona ikibazo ari ikihe wowe mu mboni zawe ni icyo ubona cyakorwa cyatuma impanuka mu muhanda zigabanuka
Hanyuma mbere yo kukurekura nicyo uvuga ku makoperative mashyashya ahari hari impindu kubona zihari zitandukanye nayo asimbuye mu gufasha motari kwiteza imbere no kugabanya amakosa impinduka zirimo ariko nanone bashyiramo imbaraga kuko ububona bigumiwe nk'ahantu ku maparkingi yego ariko hari ahandi nk'abantu umotari bateza nk'akavuyo nko ku miryango y'amagare yamagare bashyiramo imbaraga cyane reka tugushimire cyane n'ibyo bintu by'inzoga nibyo n'abantu batwara bahuye yego na mugenzi wawe yabitanzemo igitekerezo ngo batangire nabo babasuzume reka tugushimire cyane ku gitekerezo uduhaye twakire n'abandi yego urakoze cyane turakumva neza hano ni kuri radio na TV 10 uratangira utwibwira yego turakumva neza cyane kuri radio na TV 10 uratangira utwibwira turi mu kiganiro motari time nitwa Bosco mererereye Ubungogo ariko mfitanye ikibazo n'abamotari mbona bakunda kugira cyane kandi tubanagura nkatwe dutwara imodoka mu muhanda wowe utwara imodoka yego ni ikihe kibazo ubona muri kugera n'abamotari cyane kugera mu muhanda wenda tuvuge uri mu muhanda ujya kumva mu nzira ujya Kimironko yego umumotari akakudepasi ibumoso kuko abyemerewe undi akakudepasi iburyo kuko atabyemerewe icyo gihe iyo uri mu isikana ry'ibindi binyabiziga mu muhanda ubona wukwetera ntubona wowe inzira wa wundi wari ufite uburyo wemerewe kudepasa kuko iyo ugiye iburyo mu muri nzira usanga yuko nanone wadepasi ibyo ugasanga rero ni ikibazo gikomeye cyane wanagira n'ikibazo wenda wamubwira kuko uri mu nyura mu makuru agahita guhapaka cyangwa guta ibyo rwose mubyigeho nabo bamotari bari aho ngaho bakagombye kubarera abandi ntagarugero ibyo bibazo kabiri Bosco icyo ni kimwe utekereza ko hakwiriye gukorwa iki kugira ngo umuhanda ube urimo amahoro n'ubu
ubugizi cyane cyane ko imyumvire wenda twese iyo itandukanye tutabyumva kimwe ariko biba bigaragaza yuko nk'amategeko y'umuhanda cyangwa se uko leta cyangwa se polisi bari basaba ko inyuranaho cyangwa se kugira igikoresho umuhanda byakagombye kugira uko babigenza babyica cyane neza teta Bosco urakoze cyane reka dufatwe undi wa nyuma dukomeze hano muri studio dusoze ku murongo wa telefone uriho twa mwakira uraho neza urakomeye muraho yego tuguhaye ikaze turi mu kiganiro Motor Time kuri TV 10 uratangira twibwira naho herereye herereye Karangazi uri Karangazi yego yego ngere ijwi herereye Karangazi Boniface. Witwa Boniface. Boniface gite icyifuzo cyawe ni kiye turi mu kiganiro Motor Time turi kuganira ku cyakorwa kugira ngo impanuka by'umwe hareke zitezwa na motari zigabanuke mu muhanda. Impanuka icyambere no ubusinzi. Icyakabiri rero. Icyakabiri. Yego turakumva Boniface. Icyakabiri no abantu rero bo mu cyaro kabisa iyo babonye teni wagira ngo baba babonye nk'Imana yego noneho ku buryo ni ukuvuga ngo kubona umugenzi imbere yawe yumva ko nta kintu amaze kandi ikindi cya kabiri n'abagenzi b'iki gihe nabo baba bumva yuko umuntu mbese abo we iyo akubone guhagarara mu muhanda akayivugira kuri telefone akabona ko mbese nta kintu yise mu muhanda urakoze cyane Bonifa icyo nabaza abagenzi banjye yego rwose abantu dufite ibyangombwa abatari bifite baradusuzugura cyane ku buryo wataka n'umugenzi ugasambize iyo muhure ku mugenzi bakagutuka umva badufashe koperative zo mu turere mani babishyira vabo abantu badafite ibyangombwa barababangamiye baratubangamira dutuka mbese ibyangombwa hari twashatse tubona ko nta n'icyo hari bituma ari kuko usanga bagutuka ku babyeyi bagutuka kuki umva mbese mudufashe urakoze cyane Boniface kandi mubabwire badushakire n'ayo magira hakiri kare kugira ngo dutandukane n'abo bantu cyane reka tube tuhagarikiye hano amatelefoni mu kanya iminota nitwemerera turongera twumva ibindi bitekerezo n'ibitekerezo bitandukanye twumvise bagenzi banyu baravuze bati harimo hari abantu babaye nk'abitana ba mwana umumotari ndetse n'umushoferi harimo icyo bita icyo basobanuye nko gusuzugurana mu muhanda moto irabona imodoka ikadepasiriza iburyo ikadepasiriza ibumoso ibyo kudepasiriza iburyo byonjya mbibona hari igihe yanzira yo ku ruhande ubona umumotari arahanyuze kandi ntabwo byemewe bagomba guca ibumoso n'abamotari bati natwe n'igihe abashoferi b'amamodoka badusuzugura uku kutubahana mu muhanda si ikibazo gikomeye cyane gishobora gutuma n'izi mpanuka ziyongera bwana seti icyo kibazo gishobora guteza impanuka kuko ahanini icyo kintu kijya kibaho cyo kudepasiriza mu ruhande rutemewe gusa icyo turimo gukangurira wenda tubwira abagenzi bacu uyu mwanya badukurikiye nuko twababwira ko bakwiriye kubahiriza amabwiriza yo mu muhanda amategeko yo mu muhanda bakagendera mu buryo bwabo niba ari ukudepasa akadepasiriza ahantu hemewe niba ari ukuva mu muhanda mu cyerekezo kimwe ajya mu kindi akamenya ko agomba kurindira niba ari imodoka itambuka igatambuka bityo bizatuma impanuka zigabanuka mu muhanda mboneraho nuko wenda ari nacyo uyu munsi wa none impamvu usanga turirimba ngo asiransi yarazamutse yabaye iri hejuru nta yindi mpamvu bitera ni impanuka zo mu muhanda bityo rero nkaba ndimo mbwira abagenzi banjye ko twakagombye ku icyo kibazo nitwe tugifite nitwebwe dufite igisubizo cyacyo umunsi tuzaba ibintu bizaba byagiye ku murongo tukagenda neza mu muhanda impanuka zikaba nkeya rwose ntekereza ko turimo kubiganiraho na polisi mu minsi yashize dufite inama hari kuri stade y'abamotari icyo kintu twakivuzeho ariko dusanga ko
nubundi natwe nitubigira gute nitubigira mu ruhare tukitwara neza mu muhanda impanuka zikagabanuka na silence bishobora ko izagabanuka kandi barabitwijeje hari kizere gihari ikizere kirahari rwose hahirwa abasenga ushinzwe cyane birebana no kwakira izinyandiko ziba zisabira indishyi muri SGF n'ikigega kihariye cy'ingoboka hari abaduhamagaye bavuga bati koperative nayo hari ibyikwiriye kubikora yo musesenguye mubona izi koperative nshya zikwiriye kubafasha iki mukumvikanisha iki kintu kuko impanuka zigabanutse nteka ko ari insinzi ku buzima bw'umuntu ubuzima bw'abantu buzamera neza ariko namwe ikiguzi mwatangaga ku bamotari kizagabanuka murakoze cyane ngira ngo izi koperative nk'uko abamotari bakomeje kugenda bazivugaho banashimira ko uko biri zirimo kubafasha nkatwe ikintu twazisaba ni ugukomeza kwigisha abamotari gukomeza kubigisha zikabakangurira gukomeza gukorera mu mucyo ngira ngo impamvu bavuga ko ubungubu zirimo zigenda zikora neza nuko ya mafaranga menshi bagendaga batanga yagiye asa nkaho agabanuka avaho bivuze ngo nabo bakabikoresheje mu kubafasha icya mbere batanga ubwishingizi yego kuko urumva ko niba amafaranga batanga yaragabanutse niba urungu barimo barakora bakiteza imbere rero byanafasha kuba batanga ubwishingizi ibinyabiziga byabo kugira ngo niba nakoze iyo mpanuka abazi ngo hari aho natanze ubwishingizi bari buze kumfasha yego rero ikindi cya kabiri zino koperative za motari ikintu none zafasha ni ukugenzura cyane babandi koko badafite ibyangombwa kuko ngira ngo nk'uri uhamagaye w'ikarangazi witwa Boniface asobanuye avuga ko babandi badafite ibyangombwa usanga ubwo babangamira mu muhanda bigatuma nyine nabo ubwabo abafite ibyangombwa badakora bumva ko bishimiye umwuga wabo rero izi koperative icyo zafasha ikintu cya kabiri nyine ni ugukora igenzura mu bamotari batujuje ibyangombwa niba bazi ko wenda batanga amajire ku bamotari noneho nibagende bajye mu muhanda barebe umuntu basanga atambaye ijire bivuze ngo umuntu ntabwo yujuje ibyangombwa bamuhagarika bamubaze bati kuki utujuje ibyangombwa niba ngombwa bamukure mu muhanda kugira ngo twinde za mpanuka za hato na hato ziterwa n'abo ngabo badafite ibyangombwa usanga bakwiye kupana na polisi basanga arimo aranyura ahantu runaka ahantu hatemewe yaba na polisi imbere akadepasiza hatemewe basanga biteje impanuka rero rwose badufashe kandi ndabyizera ko niba bikora uko bikwiriye nta kabuza zizagabanuka turi kugenda tugana ku musozo misago ni ibitekerezo bitandukanye twakiriye by'abantu baduhamagaye iki kintu cyo gusuzugurana mu muhanda ukibona nk'ikibazo gikomeye kuba akaruta kandi kakamira nkoresha iryo jambo niba ari umumotari arasuzugura umunyamaguru niba ari umunyemodoka arasuzugura umumotari niba ari n'imodoka nini z'amakamyo y'amafuso zirasuzugura izi zisanzwe iki kintu cyo gusuzugurana mu muhanda wowe ugisesengura ute ukibona nk'ikibazo kititaweho neza cyateza n'impanuka cyane icyo kibazo kirahari kinagaragara gusuzugurana kw'abayobozi b'ibinyabiziga runaka birahari ariko bituruka ku myumvire ya buri mushoferi n'ikinyabiziga atwaye kuko nanjye njya mbibona ugasanga rimwe na rimwe nkiba usabye nk'inzira umuyobozi w'ikinyabiziga kikurenze ukabona ntakeneye kukumva kandi bigaragara ko nawe imigendere ye itari myiza yagakwiye wenda kugenda niba agenda gahoro yagakwiye kuyigira ku ruhande akaguhe nawe ubwo akakwereka akaguhaye inzira ngo wigendere ukabona no gusuzugurana birimo rwose ibintu byose abantu bagiye batangaho ibitekerezo batubwira ni ukuri ahubwo njyewe icyo nasaba bagenzi banjye duhuriye hamwe muri uriya muhanda ndabasaba kubahiriza amategeko kuko tujya kubona ziriya perime twabanje kwiga umuhanda twabanje kwiga amabwiriza awugenga ngewe nabakangurira uwo ari we wese ubasha kuba yinjira muri uriya muhanda nubwo tuba dufite ibyangombwa nubwo tuba dufite ibinyabiziga bitandukanye ntidukwiye gusuzugurana ahubwo dukwiye kubahiriza amabwiriza cyangwa se amasomo twize muri provisoire mu kwiga umuhanda kuko nitwubahiriza ariya mabwiriza tuzubahana kandi nanjye ntambuke neza ntagiye kunyura ahatemewe n'uriya ngiye gucaho abashe kumpa inzira bimunejeje kubera ko abona ibyo ngiye gukora kuko bifite ishingiro ubwo rero icyo nasoza mvuga ngiye ni uko turasabwa gushyira mu bikorwa amasomo twize twiga provisoire
urakoze cyane reka tugaruke kuri Ndahayo seti hari igitekerezo gitanzwe ndatekereza ni Bosco nawe nagre Bosco wabanjeje Bosco avuga ku birebana n'abanyamaguru ikibazo cy'abanyamaguru kimeze gite ko arabivuze mu kanya ati twarize twigira provisoire dufite amategeko y'umuhanda ariko abanyamaguru nta kuba umunyamaguru ntago bigusaba kuba wareze amategeko y'umuhanda iki kintu kimeze gute sa nk'ukidusobanurira nk'abamotari kuba hari imyitwarire mibi irangwa n'abanyamaguru ikaba yabateza impanuka bimeze bite ese mubona hakwiriye gukorwa iki kugira ngo iki kibazo cy'abanyamaguru ntigikomeze kuba ikibazo murakoze ikibazo cy'abanyamaguru nacyo kirahari kandi kigaragara kinagoye cyane abanyamaguru ntabwo bita kuvuga ngo barabona ko feruje yarekuye irarekura bo bakumva ko kubera ko bari muri zebra crossing ko umumotari haragomba guhagarara cyangwa se imodoka ikinyabiziga kimbe kigomba guhagarara kandi bakirengagiza feruje kandi feruje nabo mu bantu yobora haraho barebera ko umunyamaguru afite uburenganzira bwo kwambuka bityo rero ikintu mbona cyakorwa no gukomeza gutanga inyigisho no kujya bibaye byiza banashyiraho hajya habaho n'amapubulisite akabaho amapubulisite bakayigisha abanyamaguru uko bagenda mu muhanda kandi bakabuza abanyamaguru kugenda bari kuri telefone ugasanga umuntu umunyamaguru yambutse kuri ari kuri telefone arambutse nta kibazo ikindi nongera kuvuga ku nyina aho ngaho ni kigendanye n'abantu batwara amagare abantu batwara amagare ikibazo njya mbona gikomeye bitwara nk'abanyamaguru we yumva ko feruje zitamureba sinzi uburyo kiwenda polisi izakora ubuvugizi buzatangwa uko buzabumeze kugira ngo abantu batwara amagare kugira ngo nabo babashe kugira gute kujya ku murongo kuko usanga hanini nk'aha Nyabugogo ahangaha dutwarira abagenzi ubusanga abanyamaguru nabo usanga bagonga abagenzi ugasanga nabo turagongana yego icyo numva rero ni ubuvugizi bwakomeza kugumaho tugakomeza gukangurirwa kugenda mu muhanda abantu bakamenya uburyo bagenda mu muhanda kandi ikindi none ngarutse ku cyo mugenzi wanjye yavuze ni kigendanye no gusuzugura usanga imodoka aho iva ikagera isuzugura moto imodoka ntoya nayo inini nayo ikayisuzugura ugasanga mu muhanda rero ni ibibazo ariko uko iminsi igenda ishira uko tugenda twigishanya niko tugenda turushaho kugenda mu muhanda neza mbona yuko mu gihe kizaza ibintu bizajya ku murongo ariko abanyamaguru bo birasabwa ko bagira gute bagira uburyo ubuvugizi badukorera bakazajya wenda bacishaho n'amatangazo ku maradiyo kugira ngo abaturage babashe nabo kumenya uburyo bagenda mu muhanda urakoze cyane turi kugenda tugana ku musozo dutangira misigaro Roland umumotari ikorera muri Kicukiro yatangira dusobanurira ko uyu mwuga yakoze hari cyo wamufashije kugeraho umuvana ku rwego rumwe umugeza ku rundi misago usa nk'ujya inama ugira inama abamotari bagenzi bawe n'irihe banga ryagufashije kuba wakora uyu mwuga nubwo bamwe bavuga kutabateza imbere wowe ariko ukaguteza imbere ukakugeza ku byo ugeraho n'ibiki wigomwe n'ibiki wakoze byagufashije muri urwo rugendo uragira uti se nkaho ntanga inama ku buri bagenzi banjye umwuga w'ikimotari ni umwuga mwiza cyane ni umwuga nawe ubwawe uri umunyamakuru nagukangurira kuko hirya no hino ugiye kureba nka 80% y'abantu batwara moto abenshi biteza imbere kubera iki ujyamo ukajyamo uvuga uti maze gushaka ibyangombwa ndabibonye ngeze amahirwe mbonye moto yo gutwara ubwo rero n'ibyamo urajya muvuga uti ni umusaruro ngiye gushaka nk'uko umuhinzi nawe afata isuka yajya guhinga akagenda avuga ati ngiye guhinga ibyo ari byose nzasarura yego ikintu rero nasaba cyangwa nabwira abagenzi banjye muri make umwuga w'umumotari ni mwiza ariko ukaba mwiza uranzwe n'ubunyangamugayo iyo ubaye inyangamugayo inyangamugayo ikuyemo byinshi wubahiriza amabwiriza polisi yirirwa itugezaho wubahiriza amabwiriza ya koperative zikugenga ubwo ni ugukurikiza amategeko n'amabwiriza yego ubundi kandi ukanubaha kandi n'umugenzi bariya bagenzi dutwara buriya
tubagaragarije ikinyabupfura umukiriya araboneka ukabona umusaruro kabisa kabyo hanyuma imyitwarire isanzwe yo y'ubuzima umuntu unwera 75 ku munsi yabona cyacyura umuntu ujya muri baba ndibitswe indangamirwa kazi sigira bitandatu wabasha gutera imbere ibyo ngivyo hanini nabyo bidindiza iterambere ry'umumotari iyo wagiye mu byobyabwenge ukabona amafaranga ukakorera icumuga rekora rukonsomye 12 bwagiye mu nideni ikindi ugahuruhuza gurika mu muhanda polisi kakwandikira umunsi ku munsi ibyo byose ku televiziyo zituma utabasha utabasha gutera imbere ubwo rero nicyo nabakangurira harimo nibyo bita kugira umubare kugira umubare ukavuga uti byari byose mu mafaranga make yamporera nzakuramwe umusoro nzakuramwe n'ibintu nga mu rugo bigatuma iyo mibare nuyigira amafaranga make wabonye uyabarisha neza ugatera imbere urakoze cyane reka twakire izindi telefone nk'imwe cyangwa ebyiri mbere yo kugana ku musozo gusa mbere yuko twakira telefone hari ubutumwa ikigo cyihariye cy'ingoboka cyatanga mu kiganiro cya none kuko turi kuganira ku birebana n'icyakorwa kugira ngo impanuka zigabanyuke yego bwinshi mwabutanze mwanakoze cyane ariko mukeneye umubano n'abamotari kugira ngo hagire igikorwa n'iki cyihariye mu basaba murakoze cyane ikintu dusaba amotari ese twifuza ko bahora bagikurikiza yego kugira ngo nibura turebe ko menako z'umuhanda zagabanuka ni ibintu bigera nko kuri bitatu niba bikurikiza ndakeka ko bizadufasha kuba twagabanya menako zagabanuka yego ikintu cya mbere amotari nibarangwa n'ikinyabupfura mu muhanda yego birinde kujya mu muhanda banyoye ibisindisha kuko twamaze kubona ko ibisindisha babinyoye ntabwo umenye neza ukuntu uyobora ikinyabiziga cyawe akwiriye ikindi cya kabiri bakurikiza amategeko y'umuhanda uko bayigishijwe ngira ngo motari Laura na Seti bakomeje kugenda bivugaho bavuga ko buri motari wese yarize amategeko y'umuhanda nibyo ni byiza ariko noneho bayakurikize uko bayize niba yarize ngo badipasirize ahangaha aba ariko ko ubugenzi ikindi cya gatatu ni ukuvuga ngo bashishikarire kugura cyangwa se kugira ibyangombwa byuzuye harimo no kuba kugira ubwishingizi kugira ngo igihe cyose n'iyo mpanuka ibaye kuko ngira ngo wenda impanuka zo twifuza ko ziranduka zikavaho burundu ariko ngira ngo warabizi ko n'ubundi impanuka ni impanuka nyine ushobora kuva mu rugo ibyo byose byujuje bimeze neza ariko ikaba utabiteguye ariko niba inabaye isange kuko ufite ubwishingizi waramaze kwishinganisha yego ngira ngo ibyo uko mbivuze niba bikurikiza ndemeza ko tuzajyana umuhanda mwiza cyane kandi impanuka z'umuhanda zikagabanuka yego urakoze cyane ngushimire cyane Hahirwa Basenga Jean d'Amour n'umuyobozi muri SGF ushinzwe ishami ryo kwakira abaregera indishyi wakoze cyane kwitabira ikiganiro cya none murakoze cyane Seti Ndahayo ni umumotari ukorera mu karere ka Nyarugenge muri koperative imwe muri ebyiri iri mu karere ka Nyarugenge reka ngushimire cyane ku ruhare wagize mu kiganiro motari tayemo cy'uyu munsi yego urakoze cyane hafi yanjye ni Misago Laura ukorera muri koperative ya Kicukiro reka nawe ngushimire cyane ni ukuri wakoze cyane ku ruhare wagize mu kiganiro cya none mwakoze cyane kudutumira hanyuma abandi bifuza kwitabira ikiganiro motari tayemo ndi kuvuga abamotari baze gutanga ibitekerezo byabo uko babyumva kiba ku wa gatandatu saa tatu z'ijoro mutwandikire kuri iyo nimero twabahaye yo koherezaho ubutumwa 0783311973 reka dusoreze motari tayemo uyu munsi aha ngaha tubifurize kumera neza tubifurize kugenda mu muhanda mutekanye kandi mugere mu rugo amahoro murara haryana mu rutimana ni ukuri turabakunda.